Ziki ushobora nko kumara igihe kingana icyo utarongera kubona ikindi kiraka cyangwa birakubibona buri munsi oya nk'ubu ngubu umeruka ikiraka ejo ariko mu minsi yashize ntacyo nabonye n'ubu ntacyo nigeze mbona kandi ari nigiye n'umugabo nawe ntakina abona akaba ari two tuzakomeza kurihira umwana cyangwa wahita turya kubereye ikibazo cy'inzara no kubona aho kuba nabyo ni ibibazo aho kuba nabyo ntago napfusha ubusa kwako na mbambashakira ejo habo hazaza ubwo no kuvuga ngo umugore umwe yabyaye abana 9 nunda byari 9 we muri abo bana ukabura umwana wa kangahe ni ngiye muhererezi ni ngiye mama yasize hanyuma mu bana 18 icyo giye mwari mubayeho mu buzima bumeze gute ngiyewe sinabashije kubimenya kuko mama wanjye yapfuye maze icyumweru mvutse babanyanye mu kigo cy'imfubyi ubango warerewe mu kigo kinsi eh niho narerewe kugeza ndi mukuru yego ubuzima bwawe bwo mu kigo cy'imfubyi bwari ubuzima bumeze gute nabashaga kubana n'abandi bana kiranuka tv ubuhamya ubutumwa bwiza n'impuguro z'ijambo ry'Imana nta handi wabisanga ni kuri kiranuka tv Yes reka nongere mbasuhuze kandi mbifuriza ibihe byiza urukundo rw'Imana ndetse no gufashwa n'umwuka wera bikugote ahantu uherereye hose wowe udukurikira hirya no hino mu isi mu bihugu bitandukanye ushobora kuba uri muri Amerika ushobora kuba uri mu Burayi ushobora kuba uri mu Bushinwa ushobora kuba uri mu gihugu cy'u Burundi ndetse na Uganda Umuntu wese wumva ururimi rw'ikinyarwanda turabashuje kandi tubifurije amahoro y'Imana imbere ya kamera zacu murahabona umumama w'umubyeyi ariko n'umumama waciye mu buzima bugoye buzima bw'ubupfubyi buzima bw'imibereho uhereye umunsi yavutseho kugeza kuri uyu munsi ubuzima bwe buracyari habi cyane Duhisemo rero kumuhikaze kuri Kiranuka TV kugira ngo tuganire nawe tuganire imibereho ye twumve uko bimeze uko byatangiye naho bigese nishimiye kuguha ikaze mama bakwita nde Banyita Nyiragasigwa Savera Bakwita Nyiragasigwa Savera Yego Nyiragasigwa Savera uyu munsi wa none ni umumama w'abana bangahe Babiri Hanyuma rero ni Nyiragasigwa Savera tujye kugarira nawe uraza kunguka byinshi ku buzima bwiwe kandi uraza kugenda usobanukirwa unamenya n'amateka yagiye aranga ubuzima bwe reka tubanze twakire Nyiragasigwa abanza dusengera dushyira imbere y'Imana kugira ngo Imana ize kuza kudushoboza ndetse no kuyobora ibiganiro byacu ndakwakira udusengere Witeka mana nziza twongeye kugushima tugushimiye nzini neza tugire tukaba tugeze muri aka kanya tugihumeka mu kabazima harimo benshi bapfuye ariko twege uba wemeye ko mana tugihumeka wabazima turabigushimiye Uwiteka mana ngiye gutanga ikiganiro cy'ubuzima nabayemo mana ndagusabye mana umwe abatera nkunga bamfashe iyo niyo misabire nsabye nanjye nisabira mu izina rya Yesu amen Hanyuma Nyiragasigwa amakuru Makuru yanjye ni meza. Umeze neza? Meze neza cyane. Erika rero tuguha ikaze numvise no mu isengesho usenga wavuze ngo Mana umbabarire umpe abaterankunga bamfashe. Urishakira abaterankunga? Eh abaterankunga bamfasha abana ngo ndeko bakiga. N'ubuzima mbayemo. Ubuzima ubayemo bumeze bute? Mbayemo ubuzima bwo guhiga ibiraka ntago babinyoroheye. Zamura mikoro gake. Hanyuma se hari abantu bigeze bakubwira ko kuri Kiranuka TV habaho ibikorwa byo gufasha ukaba wavuze tereka ngane bano bantu ndebe ko nahakura bakutera nkunga bamfasha Oya nge nta muntu wabimbwiye ariko navuze tereka nze ndebe ko wenda nabonaho n'umufasha wamfasha ngo ndebe ko abana banjye bakiga Ubushize duhura warambwiye ngo urukungo numvise ngufite ngo cano ngushango wazamba barukanshyira kuri cano numvishije bakuvuga ndavuga atereka nange mubaze wenda ndebe ko nabona amahirwe umvaga bamvuga ngo iki rero guti numvishije bavuga ati ati rukundo acisha abantu bamwe na bamwe bakabafasha
rero nkunze kwakira ibijyanye n'ibiganiro by'iyobokamana abantu bafite ubuhamya bw'ingeri zitandukanye yigusimpakanye ko hari umuntu ushobora gukorwa ku mutima akagira ikintu akora kuri uwo muntu ariko akenshi ntabwo aba ari njyewe bikorwa n'Imana ishobora byose rero hari igihe twakira abantu barabaye amakuru ameze gutyo bikarangira nta kintu kivuyeho nizere ko uri buduhu cyambere n'Imana buryo yego hanyuma reka tubanze turebe noneho uyu mubyeyi duhere ku ivuka ryawe wavukiye mu kahe gace wavutse ku mu babyeyi bangahe muvukana n'abana bangahe yego njyewe mvuka mu karere ka Karongi mu murenge wa Rwankuba ababyeyi ni babiri ababyeyi papa na mama abana tuvuka turi 18 ku bagore babiri papa yarafite muvuka muri abana 18 18 ariko hapfuyemo batatu asiga 15 uvuze ku bagore bangahe babiri yarafite abagore babiri ubwo no kuvuga ngo umugore umwe yabyaye abana 9 nunda byari 9 we muri abo bana ukabura umwana wa kangahe ni njye muhererezi ni njye mama yasize hanyuma mu bana 18 cyo giye mwari mubayeho mu buzima bumeze gute njyewe sinabashije kubimenya kuko mama wanjye yapfuye maze icyumweru mvutse babanyanye mu kigo cy'imfubyi uvuga ngo warerewe mu kigo cy'imfubyi niho narerewe kugeza ndi mukuru yego ubuzima bwawe bwo mu kigo cy'imfubyi bwari ubuzima bumeze gute nabashaga kubana n'abandi bana kwiga gukena n'abo bana nari umuririmbyi nasengeraga mu badivi umunsi wa none usengera he ku munsi wa none kubera ubuzima n'imibereho mbasha kugerageza kuba ntasubira gusenga mu badivi ariko kubera ubuzima bikanga abadivi nta kintu bagufasha umva cyangwa ntabwo bazi ubuzima bwawe ntabwo babizi sindabibatekerereza kubera ubuzima nyine mba ndimo kubasha kuvuga ngo natere intambwe yo kujyayo ntago babinyoroheye ariko njye nkagira igitekerezo cyo kuvuga ngo subireyo kubijyanye wenda n'agacu herereyemo umurenge uherereyemo akagaru uherereyemo n'umudugudu uherereyemo n'abaturanyi muri rusange nta kintu bagufasha oya ni ugushakisha ibiraka hagira nyine ugira icyo abona akamfasha ati genda utekera abana ukora ibiraka bimeze bi byo gufurira abantu hanyuma rero reka twirebere mu kigo cy'imfubyi aho warerewe ubuzima bwawe icyo gihe bwari bwifashe neza bwari bwifashe gute bwari ubuzima bufite iyihe shusho urebye mu kigo nta kibazo ntari mfite kuko nakuzaho nisanga ariho nisanga mvuga ati niho mu rugo ariko igihe kiragera maze gukura ndavuga nkajya mbona abandi bana bajya gusura mu miryango yabo ngi wacu batarabasha kungeraho bo bariho agahinda kakanyica ariko igihe kiragera mbona nabo basaza banjye nanjye nkajya njya kubasura hanyuma wavuye mu kigo cy'imfubyi ufite imyaka ingahe nari mfite imyaka 20 gutyo yego warize nageze mu wa kabiri segonderi kubera ubuzima nageze hanze bukambana na bubi mpita mbivamo nukuvuga ngo wize wa mbere wa gatandatu urawurangiza ngera mu wa kabiri segonderi ubuzima bumbana bubi mpita mbireka hanyuma se umaze kuva mu kigo cy'imfubyi waje kwakirwa n'abandi wasubiye ku ivuko waje kuba mu buzima umeze gute mama nasubiye ku ivuko ngeze ku ivuko ubuzima bumbana bubi kuko abavandimwe banjye bashatse abagabo igihe kiragera ubwo mbanje gushaka ubuzima i Kigali ndavuga ati nazajya mbagora nkora akazi ko mu rugo yego hanyuma akazi ko mu rugo bigenda bite akazi ko mu rugo nkavuyemo ubwo nza kuba mu nce za Kimisagara ubwo nje kuba Kimisagara naho ndahakora maze kuhakora uwo mumama twakoranaga arambwira ati ningende maze kugenda ubwo mbona umukobwa twari tumaze kumenyerana wavomeshaga hano kamuhoza abarambwiye ati ninze ngo njye muherekeza ndamuherekeza aho yakoraga mu kabari noneho mahurira n'uwo mugabo ise w'umwana wa mbere ngo tumaze kuhahurira buri munsi akajya ambwira ati tuhahurire sinagira igitekerezo cyo kumubaza ati se uba hehe ati se ufite umugore sinagira icyo gitekerezo ubwo igihe kiragera bimaze kugenda gutyo abaneye inda amaze kuntera inda najya muhamagara telefone nayifate mukutayifata ndamwibona ndavuga ati bwo nyine nongeye guhura n'ubuzima bubi igihe kiragera masubiye iwacu
kwivuko musaza wanjye baranyakiriye arambwiye ati nje kuba mu nzu iwacu mabaho mu buzima bubi igihe kigeze maze kubaho mu buzima bubi ntwite ubwo uwo mugabo yarataragira icyamarira ubwo umwana igihe kiragira ndamubyara maze kumubyara nkomeza guhura n'ubuzima bubi ngaruka inaha I Kigali umwana naramubyaye afite nk'umwaka n'amezi mvuga ngo nje kureba ko uwo se wenda uwo mwana yagira icyamarira maje mageze ubwo mbanza guhura n'ubuzima bubi bwo kurara hanze namaze nk'ukwezi kose ndara hanze njyamana n'uwo mwana hanze noneho ubwo haboneka umusaza umwe niwe nabwiye ndamubwiye ati mbabarira umfashe n'ukuru ngire neza ubuzima bwo kurara hanze burandambiye nari mfite nako kana uwo musaza abangire neza abaranyugururiye aramfasha mu buzima ashoboye ndihangana nkomeza kwa muri ubwo buzima nkajya njya gushaka ibiraka byo gufura nako kana uba kokana kugeza n'izi saka afite imyaka 6 nabuze ubushobozi bwo kugira ngo kige ubukagiye kugira imyaka 7 none byarancanze imana yo mwijuru niyo yonyine izanabara ubwo wenda tugiye mu buryo bwo gucika intege mu byanye no gusenga ubwo ibyo byose kuba waracitse intege mu byanye no gusenga nabyo ntibyaba intandaro yo gukomeza kuba mu buzima budafite ishusho kuri wowe nanone byaba intandaro kuko nkubwo ndavuga ati ngiye gusenga shitani nayo ikamfata kubera bwa buzima nkubwo ngubwo mu minsi yashize hari igihe nafashe igihe navuga ati ngiye gusengera mu badivi gusaba muri rya dini ariko kubera ubuzima umuntu aba afite cyakiraka kita kiboneka nkagikora nkavuga abana banjye barye nubwo ngo ku munsi wo kujya gusenga ubona ikiraka ibiraka aye mbona ibiraka nyine mba nimu gushakisha ariko nkatekereza ko ngomba kujya gusenga nk'ubu nari nateye intambwe mu minsi iri imbere yo kujya gusenga rwose nese ubundi amahame yawe no gusengera mu badive gusa nubwo washaka n'irindi torero niba ikiraka ushobora kukibona kwa gatandatu ugiye muri indi torero risenga ku cyumweru hari cyo byabitwaye ahantu hose barasenga ariko kubera ko abadive ariho nakuriye nari n'umuririmbyi ukomeye nkundwa n'Imana n'abantu barankundaga cyane iryo dini ndikunda kubi kubera ikiro warivuyemo kandi wari ufite igikundiro umva pe nari nyifite ariko shitani yaranyukamye kubera ubuzima nahuye n'ubuzima bukomeye waguye mu cyaha cyo gusambana n'umuntu ntazi niyaba kandi ntago mbeshye uwo muntu sinzi sinavuga ngo abaha aha nasi nakubwiye ngo umwana yaramwihakanye yaramwanze mubyarana umwana araje aramwanze yaramwanze gena namujyanye umwana afite nk'umwaka n'amezi 3 mumushyiriye umwana avuga tuzashake basi yaramwanze kugeza n'isi saa agutera iyo nda nari mfite imyaka 20 nyuma yuko mva muri icyo kigo wavuye mu kigo ufite imyaka 20 cyangwa 19 19 gutyo hanyuma ukubitana na wa mukobwa nzi nayo Kigali gukora akazi ko mu rugo nkubitana n'uwo mukobwa tujyana muri ako kabira kuko nyine na ubuzima bwari bwancanze muri ako kazi banyirukanye arambwira ati nze twibanire noneho muri uko kubana kwanje nawe akambwira ati muherekeze muri ako kazi akoreramo nanjye nkagenda nkicara uwo mugabo azaje kunywa inzoga abamfashe gutyo tubonanye gutyo yagufashe ku ngufu oya ntago amfashe ku ngufu twarahuraga buri munsi tukaganira tumenyanira aho ngaho ariko nabashe kukubwira ati ngo ataha hanaha nabashe kukubwira ngo avuka hanaha yari umugabo cyangwa yari umusore umva sinamenya niba yari umugabo cyangwa umusore twahuye gutyo muri ubwo buzima rero bwo guterwa inda mu gabara kwihakanye maze gukwihakana byanga bikunda keneye support ukeneye ikintu kiri bugufashe kugira ngo uri mu nda ndetse nawe mubeho ubuzima bwakomeje gute duhishusho y'icyo gihe ishusho y'icyo gihe ubwo nahise njya iwacu kwivuko none njya kwa musaza wanjye ngeze kwa musaza wanjye abanyakire nk'ukwezi turabana mbaho mu buzima bubi noneho musaza wanjye arambwira ati reka nta kwako afite umugore arambwira ati jya mu nzu y'iwacu inzu y'iwacu yari tarahirimo nyijyamo amikira umukeka ikirago n'ikiringiti mu bushobozi yari afite njyamo ubwo ibindi byose nyine nkajya ntirwariza urumva bwari ubuzima bugoye imana yonyine niyo yahandengeye mama na papa we bose barapfuye nabariho bapfuta abazi papa wanjye we niwe narinze ariko mama wanjye we ntago nigeze mumenya umwana wa kabiri we yaje ate umwana wa kabiri rero mukuza mbana niwo musaza naravuze ati uyu musaza rero ntago nakomeza
kubana nawe arakuze kandi nyenda cyane muto. We musaza. Ni umusaza hano katabara. Mwabanye nk'umugore n'umugabo? Oya twabanye nko mu buzima bwo kumfasha. Yego. Hanyuma ubana n'uwo musaza bigenda gute? Ubwo ntagezeho ndavuga ati uyu musaza rero ntago nakomeza kubana nawe hari gihe nabona undi muntu ndambagize kuko ndacyari mutoya. Noneho ngira gutya ndahava nshaka inzu ya makeye nyibamo. Ubwo rero nibwo hazaga undi muntu tuba tubanye gutyo. Urabana? Ubuse uwo muntu muracyabana? Cyacyari kumwe. Niwe wabyariye uwo mwana wa kabiri? Nese umugabo wawe ntakintu agufasha? Aramfasha mu buzima afite ashoboye. Kwari icyo utasubira ku ivuko? Ku ivuko harahirimye. Inzu y'iwacu yajyanwe na bya biza byigeze bibikarongi. Yarahirimye ntayihari. Babura kubwira ati ku mbuga nkoranyambaga iyo ugiye Ezechiel akagucishaho ubona hari abantu bajya bashyigikira abantu bafite mu ruho babana n'ibibazo bimeze gutyo nawe winginze Ezechiel yagira yagushyiraho nawe ukabona support. Nkagerageza wenda nkareba ko Imana yagira ikingorera yagira ikimindurira. Ubuse ntutagira icyo uhabona? Ubwo ntuko Imana izaba yabishatse. Nuko Imana izaba yabipanze. Niko. No gutanga ubuhamya kugira ngo nyine nundi mugenzi wanjye nawe waba uburimo cyangwa nawe nundi wazabucamo amenye ko biba bitoroshye. Ngaho mbwize ukuri rero urashaka ko aba bantu baguteza amatwi bari kukumva bakugirira bate? Mva nje rwose mva bamfashije wenda nkareba nk'ako kana ko kiga nk'ubu ngubu kageze imyaka itandatu. Na garden ni kigeze kayiga ubu burimo biranshanga kwiga. Byarancanze kandi umwana niwe Rwanda rw'ejo. Ese umugabo wawe mubana nta kintu yagufasha ngo umwana ajye kwiga ko biri kose se primaire ya garden ni amafaranga make atarengeje 5,000 cyangwa 10,000? Umva kumfasha rwose ni byoroshye ubuzima ntago babworoshye bw'iki gihe. Asanzwe gukora iki umugabo wawe? Ni umubaje. Abazi ibiti, abazi intebe, abazi iki? Ago byoroshye. Abazi intebe, abazi iki, abazi biki? Abaza intebe. Nutubate nyine nawe ni ugushakisha ibiraka. Kuburyo yabura amafaranga yo kurihira umwana ishuri? Umva mba naramujyanye yo kera. Kada cyangwa ahubwo nuko yanze kumurihira kubera ko atari uwe? Oya ntago yabyanze. Ubona gukunda se murakundana nta kibazo? Oya nta kibazo gihari. Ngaho rero bwira ababyeyi bagukurikiye, bwira abagabo bagukurikiye, babwire tigewe ikintu nshaka ko mumfasha ni iki. Ndese uyu mwana ni tumubonera itike nako ibihumbi byo kumurihira ntuza garidiyene akagenda kiga primaire yazayiga ati umva nabyo Imana izaba ibibashoboje rwose nabwo nabyo baba bakoze. Namubyeye kubabaje. Oya ntago byoroshye rwose ako kana naragatembanye kugeza n'izi saha. Kandi aho kuba ni ibibazo rwose. Ni ibibazo pe. Ntago byoroshye birakomeye muri iyi minsi abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye. Oya noneho n'ibibazo by'inzu biri hanze aha nabyo ni danje. Muba mu nzu yangahe se? Ya 17. Ibyumba bingahe? Chambrette. Ntabwo byoroshye birakomeye mama birakomeye. Ya birakaze kuko hari igihe noneho bingora nkavuga ati semana n'uwo ngo waramutsa ntaye noneho najye he naho ngaho nako kazi kari gariki iwacu karahirimo. Ntabwo byoroshye. Wanyemerera se ugasubira mu rusengero byibura? Oya gusenga bwo umva mba nteri intambwe pe nkavuga ati ngomba kujyaho nko mu cyumweru gitaha gishize rwose nge nari nagiye gusenga Kabusunzu. Ariko kubera ubuzima bita binci intege na shitani akakomeza akanyukama ibyo akanegera muri ibyo biraka. Nese kubera iki abashumba baba babashumbye cyangwa se abapasiteri bashumbye iryo torero badashobora kumenya yuko hari abakene baba muri iryo torero ngo bagire icyo babafashe? Ni uko wenda nabasha kujyayo wenda ngo hari bamenye sinzi. Se ntiwakumenya? Namutse neye intambwe nkavuga ati ngiye gusenga hari bamenya wenda. Cyangwa nuko umukene atagira ijambo mba muvane ntabwo byoroshye pe. Kubera ko
muri Maraki gatatu umurongo wa karindwi hari ijambo rivuga ngo munzanire imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo bishyitse inzu yanjye ibemo ibyo kurya bivuze ngo mu nzu y'Imana harimo ibyo kurya ngaho ni mubingeragereshe mureko ntabagomera umugisha so iyo ukoze ibyo ngibyo biriya bitegetswe abapasiteri baba bagomba kubigabanya abakene impfubyi urumva wabaye mu buzima bw'upfubyira n'uyu munsi uracyari kugeza n'izisa bahagakwiriye kubi nawe kumenya kuri impfubyi bakagufasha nibyo ariko wenda reka tuvuye reka dukome urusyo kandi twongeye dukome n'ingasire hari igihe biba byaba biterwa nawe utaboneka ku rusengero cyangwa se bikaba biterwa n'itorero ritazirikana abakene nanone nabyo birashoboka ya wenda wabona njya kusenga wenda wabona bagira icyo bamarira simbizi mbese wowe urishinja icyaha oya n'ubuzima ubuzima kandi si nkubeshye kuko ntekereza kuvuga ngo ngiye gusenga nkaba mbonye ikiraka cyangwa se nkaba nta n'ibyo kurya mfite nkaba nkabireka ikiraka si wowe wakibonye baguhemba ngahe hari igihe bampa igihumbi biterwa n'imyenda uko ingana iyo baguhaye igihumbi ukimaze iki ushobora nko kumara igihe kingana icyo utarongera kubona ikindi kiraka cyangwa ubira kubibona buri munsi oya nk'ubu ngubu umeruka ikiraka ejo ariko mu minsi yashize ntacyo nabonye n'ubu ntacyo nigeze mbona kandi ari n'igihe n'umugabo nawe nta kintu abona ubuse wenda reka tuganire tugana no ku musozo kuko ntabwo nshaka ko dutinda kuko burya abwirwa benshi akumva beneyo uwumva burya bayo yumvise icyo gukora umuntu avuze ngo agufashe umva yagufasha nk'iki usibye kuvuga ngo umwana ntiyiga hagize umuntu ushaka kugufasha ubufasha yagufashisha wabumaze iki kugira ngo wenda umwana azahite niba habonetse nk'udufaranga dukeya ukagira icyo udukoresha utwo dufaranga akaba ari two tuzakomeza kurihira umwana cyangwa wahita uturya kubereye ikibazo cy'inzara no kubona aho kuba nabyo ni ibibazo aho kuba nabyo ntago napfusha ubusa kwako mba mbashakira ejo habo hazaza wumva se nk'umuntu akuzirikanye kuvuga ngo hari ikintu numva na namufasha wenda hagize nk'umuntu ugwa nk'ibihumbi ijana n'urugero wayamaze iki ibyo bihumbi ijana wabikoresha iki nashaka ka ikintu nayashoramo wenda nkareba ko abana banjye barya nk'igiki se niyo narangura izo nyanya n'izo ntoryi byose nkashyiraho navuka byose imbuto ese wabishobora kubikora nagerageza mfukisha ukuri nagerageza ntabwo mbeshye ese ko hari igihe nigeze numva mu nteko y'abaturage harigeze hatangazwa yuko barimo baragenda batanga amasika cyangwa se ibibanza hariya Nyabugogo byo gukoreraho kuki utagiye ngo baguhiseta ntabwo ngewe nagize amahirwe yo kubamo ntabwo wigeze uyibona mudugudu ntabwo azi ubuzima ubarimo ntabwo nigeze mbibona rwose nariyandikishije ariko muri uko kwiyandikisha ntabwo nasohotse mu bafashe ngaho dushyire ku rutonde nk'ikintu nk'amafaranga sibyo wumva ukeneye ko yagutangiriza ubuzima ni nkangahe oya njyayo ntabona yose nashimira imana nashimira imana kuko ni umugiraneza wamufashije yego ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye biba bigoye iyi minsi irakomeye iragoye rwose ni injyana muntu n'ibihe bikomeye n'ibihe by'izuba n'ibihe abantu b'imana bakozweho n'ingaruka za kovide cumi n'icyenda byabaye bibi zaguma mu rugo n'ibindi bibazo bitandukanye ariko reka twizere yuko hari icyo imana yakora imana byose bibizi ngaho duhe nimero ya telefone yawe ni 07 24 61 74 8 ongera uyisubiremo 07 24 61 74 8 yisubiremo bwa gatatu 07 24 64 61
7:4. Ikagushimire nizere yuko ari umuntu Imana yakora ku mutima. Kagira icyo gufasha nkuko waje ushaka ubufasha. Ya kandi buriya Imana niyo. Niyo nkuru yamuha n'umugisha. Ibindi byose. Yamuha n'umugisha rwose. Nitwa Nyiragasigwa Savera. Ibyo byanditse kuri mobile money. No kwiranga muntu. Sawa rero Imana igumugisha twizere ko umunsi tuzawongera kugukenera Imana yagize ikikora tuzakubona. Nta kibazo. Akoze cyane. Bye bye. Amen.